Nk'uko mubibona turi ahantu heza muri karitsiye nziza, hahantu nyine haba hakwiye ko umuntu yahatura, akaba ari naho tugiye kubazanira ikibanza gihendutse, ikibanza rwose gihendutse gihagaze miliyoni 4, kiri mu miturire, mbese navuga ko kiri muri karitsiye nziza ari n'iyi ngiyi turi kubereka, murabona ko hano ni ku muhanda principal, murumva ko ni ikibanza kiri ahantu heza umuntu yakabaye atura, turi hafi n'ibitaro, ibitaro biri imbere gatoya, murabona ko imbere hano gato ari amashuri, bishatse kuvuga ko ari ahantu hari uburyo bwiza bwo kuba umuntu yatura, kuko ibikorwa byose umuntu akenera, ngabeho se cyangwa bino bikorwa remezo umuntu akenera bihari biri hafi biba bimwegereye, ni ahantu heza cyane ushobora gutekereza ko wahashora aya mafaranga. Noneho wumve icyo kibanza gifite metero 30 kuri 20, ikindi wamenya ni uko gifite icyangombwa cyihariye kijya mutation. Ni ikibanza cyiza rero nshaka kuguha, kirimo hano mo imbere mo gatoya, ntabwo gikora ku muhanda neza ariko kiri hafi n'umuhanda, reka tukijyeho mbashe kukibereka uko kimeze n'uko kingana n'ahantu giteretse, giteretse ahantu heza cyane, ni imiturire. Reka tugereyo. Ubwo kandi ukamenya ko turi kuganayo, agahanda kajyayo ni aka ngaka, kajya kuri icyo kibanza, ngira ngo murabona ko ari ahantu heza kabisa, hameze neza. Ngira ngo murabona ukuntu hameze, murabona umurambi waho, ni ahantu heza cyane, mbese bishatse kuvuga ko iriya nzu iri ku muhanda neza principal, murabona ko ni ahantu heza. Bishatse kuvuga iki? Iki kibanza ni kimwe mu bibanza bihendutse, nawe wumva miliyoni 4 ariko ziri négociable, hano mu mujyi wa Kigali, kikaba gifite icyangombwa cyihariye kijya mutation kandi noneho mu miturire. R1B. Ahantu heza cyane reka tuhagere, dore twenda kuhagera, murabona ko ni ahantu heza cyane. Ikibanza ni iki, urabona ko twakigezeho, ni iki ngiki, ngira ngo videwo itaba ndende, nkagerageza gukoresha iminota mike cyane, ari nayo mpamvu ubona ngenda nyicamo ibice. Dore ngiki, iki cyose kugeza ruguru, gutambika aha hose, murumva nyine ko ikibanza cyabamo ibibanza bibiri, ntago aba ari gitoya. Dore murabona ko ni ahantu heza kabisa, ushobora no kuba uri guhinga, urabona ko hera urutoki, ni heza cyane. Murakoze rero kandi tukaba tubashimira kuba mudukurikira, dore iriya poto iri ku muhanda, iri hepfo gato, umuhanda uri hepfo gato cyane, muri metero 30, ntabwo ari kure. Murakoze turabashimiye.